Mukandori Rose mukundiye ubwo Donatan Nyirahabimana Francine n'abandi ni bamwe mu basigajwe inyuma n'amateka batuye mu murenge wa Gishamvu akagari ka Shuri mudugudu wa Rusasa bavuga ko batewe inkeke n'umutekano wabo aho ushobora guhungabanywa na banyiri imirima bajyamo kwiba ibumba nk'uko babitangaza ngo ni nyuma yaho imirima bari bafite bakuragamo ibumba bakanakoramo ibijyanye n'umwuga ubatunze bayambuwe igahabwa koperative niho kugira kuko nyajya gusanze nyiri murima yakumerera nawe nka saa cyenda z'ijoro cyangwa saa kumi utinze ibumba twararibuze bitewe n'uko aho twarikuraga harimo umushinga wa minagiri kurishakisha no kugenda ukaryiba nyine utaryibye ni ukuryiba mu mirima y'abaturage naho twakuraga ibumba hari igihe usanga ukavuga ati baradutemera ni nko kuryiba nk'iryo bumwa karagakono hari ukagenda ugasanga nyiri umurima to kugira ngo umunyicire umurima agenda batema nta kindi tukaryiba nyine tubyuka muri gitondo muri Rwanda nziza tukagenda tukiba ibumba mu murima kuko haba harimo ibigori haba harimo ibijumba tukiba nko ku mutwe wabyo nyine nk'ahantu hatarimo imyaka nyiri umurima wagira amahirwe macya gusanze yagutema akagusiga mwaho kuki murinda kuryiba turajya nyine kuko naho dufite turi kura aho twari kuraga barahatwambe bahahinga imiceri nukwiba koko nukwiba tugenda nijoro tugakura ubundi tukaza mu gitondo wasubira bakamubona nibyo nyine ubundi tuba kwiba turiba baratubujije batwimye inganzo hari ahantu twakuraga nyine none ubu habaye aho amashyirahamwe turanakurikirana ngo turebe ko bariduha biyanga ku murenge birangiye batwambura ibumba ibumba tutwamburwa n'iki na koperative igishanga imibereho yacu ni uguca ikiraka tukabumba n'inkono inkono ntabwo idutunga nyine turagenda bakaduha makeya 250 turi mu rugo turi batandatu ntagira imana abona n'igice cy'ibishyimbo harya mbibura tukanaburara iyo umuntu abonye 200 aho kugira ngo abana bajye kwiba urabahahe bya bijomba bakabirara mu gitondo kongera kujya gucishura bavuga ko icyifuzo bafite ari uko bahabwa imirima bahingamo ngo kuko umwuga wabo bakora utakibatungana n'imiryango yabo bityo bakeneye aho batera imyaka bakabona ikibatunga sinahari kuko tutagira aho duhinga nawe nkaha n'ahantu uruboga dore napfuye kurwegeka akandi mbega ni kariya nta kandi imbogamizi tugomba kugira nuko tutagira ikidutunga icyo ni ikintu cya mbere kituremera ko niba tudahinga tukaba tutabumba ubwo urumva ko imibereho yacu ari mike ikintu twasaba ubuyobozi ni uko natwe badushakira aho gukorera bakadushakira haba ari aho dukura ibumba cyangwa se bakaduha aho duhinga mu kimwe bakaduha aho dukorera ubu nta masambu tuba dufite ngo duhinge urumva duca ibiraka abaturage bakaduhe guca ibiraka tugakora inshuro tukagira gute baduhe naho duhinga icyo dusaba ni uko baduha natwe aho dukorera bakaduha duhinga Nkuba na Viyani ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gishamvu ku murongo wa telefoni yabwiye BTN TV ko aba baturage bahawe imirima mu gishanga nyuma yo gutunganywa nk'uko biteganywa iyi gishanga kimaze gutunganywa imirima isubizwa abari bayifitemo mbere y'uko gitunganywa ngo aba baturage imirima barayihawe ariko ntibayibyaza umusaruro hakurikijwe icyo yari yatunganirijwe gusa ngo agiye kubikurikirana harebwe uko bashyirwa muri gahunda za leta zigamije gukura abanyarwanda mu bukene iyo rero niyo wahawemo pariferi iyo utayibyaje umusaruro nk'uko amabwiriza ya koperative aba abigena iyo pariferi urayitakaza igahabwa undi wese ushoboye kuyibyaza umusaruro ariko harimo n'abandi aho kugira ngo bazihingwe zibyazwe umusaruro mu buryo bw'ubuhinzi bo batabikoraga ahubwo bakumva yuko bazikoresha mu rwego rwo kuzikuramo ibumba akomeza asaba aba baturage guhindura imyumvire bakareka kumva ko umwuga wo kubumba ari cyo kintu cyonyine gishobora kubatunga bagakora indi mirimo yabakura mu bukene kuko ari myinshi ndetse hari na gahunda zitandukanye zo gufasha abanyarwanda kwikura mu bukene nabo zo bakaba bazikangukira ibarushimwe biwoki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Huye ho mu majyepfo y'u Rwanda
Muruzinduko rw'iminsi 9 itsinda ry'abadepite mu nteko ishinga amategeko barimo barakora mu bice binyuranye by'igihugu mu gusura ndetse no kugirana ibiganiro bigamije guteza imbere inganda ndetse n'ibishingiye ku bukerarugendo. Kuri wa kabiri intumwa za rubanda basuye uruganda Mary Industry rukora mu karere ka Kamonyi. Depite wa Maria Odette mu nteko ishinga amategeko kuri gahunda yavuze ko hagamijwe gusesengura ibyiza byakozwe ndetse no gukomeza kubishyigikira hakurwaho inzitizi zaba zigaragaramo. Impamvu z'uruzinduko rwacu ahanini zishingiye turimo turagenda dusura ibijyanye n'iterambere ry'inganda ndetse tunareba n'ibijyanye n'ubukerarugendo by'umwihariko ku bijyanye no guteza imbere inganda nto n'iziciriritse bijyanye n'umurongo w'igihugu cyacu muri gahunda yo kwihutisha iterambere ya NST1 aho igihugu cyacu kiyemeje yuko kizaharanira kongera ibyo twohereza hanze ari nako tugenda tugabanya ibyo dukura hanze rero inganda nk'izi harimo n'uru ruganda rukora kawunga rwa Mary Industry Limited n'izindi twasuye ni zimwe mu nganda turimo kugenda tureba uko zirimo gukora uko zanafasha no muri urwo rugendo rwo kugira ngo kongere exports cyangwa twongere ibyo twohereza hanze ariko tunahaze n'isoko dufite hano mu gihugu kubijyanye n'ibikorerwa iwacu dushobore kwihaza tugabanye ibyo dukura hanze ubundi mu ntego igihugu gifite nuko nibura buri mwaka twajya twongeraho 17% bw'ibyoherezwa mu mahanga tukaba rero dushima abafatanyabikorwa bashoramari batandukanye bagiye bagira uruhare mu gutuma izi nganda zitangira kandi mu kuzisura twabonye ziri ku rwego rwiza barakora kawunga nziza haba ku Banyarwanda haba no ku bandi bashobora kugana isoko ryacu turabishima rero. Jean Baptiste ukurikiye Yesu umuyobozi w'uruganda Mary Industry yagaragaje ko umusaruro w'ibigori kuri ubu ari muke bityo birimo gukoma mu nkokora intego y'uruganda. Mu bigaragara tumaze igihe gitoya dutangiye nubwo mubona ko dufite ibikoresho byose bihagije ndetse bisabwa kugira ngo uruganda rube rwakitwa uruganda ariko mu gihe gito tumaze imbogamizi zagaragaye cyane cyane nizijyanye n'umusaruro w'ibigori ariko inzego zitandukanye zirimo zirabikoraho ndetse batugaragarije ko bagiye gukora ubuvugizi kugira ngo ibyo bigori cyangwa se matière première zibashe kuboneka bityo tugire umusaruro mwinshi uhagije ushobora guhaza baba abaturage baturiye iki gice baba abanyarwanda muri rusange ndetse binashobotse tube twanakora export cyangwa se twajyana umusaruro wacu hanze kugira ngo tubone amadovize. Dr. Nahaye Sylvie Muzokari ka Kamonyi wari kumwe n'intumwa za rubanda yashimangiye ko ikibazo cy'umusaruro w'ibigori muke muri aka karere ugiye gushakirwa umuti bafasha abahinzi kongera umusaruro w'ibigori. Abafatanyabikorwa bacu iyo tubashije kubasura nk'uku bakatugeraho turaganira tukareba uko twashaka igisubizo ariko by'umwihariko ku byagaragaye hano by'umusaruro mukeya mu by'ukuri tugiye gufatanya nk'uko tumaze kubiganiraho tubyumvikanyeho dufashe umuhinzi kugira ngo abashe gukomeza kuzamura umusaruro. Ibi rero turizera ko bizakunda kuko nidukorana nabo tugafatanya n'abaturage turizera ko umusaruro mu by'ukuri nk'uko twabyumvikanye uzazamuka cyane. Uruganda Mary Industry rwasuye kuri uyu munsi rwatangiye imirimo yarwo yo gutunganya kawunga muri mata uyu mwaka w'2023 aho intego yarwo ari ugutunganyiriza no guhaza abanyarwanda ku musaruro uva mu bigori ndetse no gusagurira ibihugu by'ibituranyi by'u Rwanda. Rufite ubushobozi bwo gutunganya toni zigera kuri 30 z'akawunga ku munsi rukarumaze gutanga imirimo ku bakozi bagera kuri 50 biganjemo abavuka muri aka karere ka Kamonyi. Janvier Kamanzi, PTN TV, Munara Majyepfo y'u Rwanda. Njyanama y'umurenge wa Ruhango yasozaga icyumweru cyahariwe ubujyanama muri uyu murenge. Njyanama yahuje bamwe mu bacuruzi bo muri uyu mujyi wa Ruhango ndetse n'abaturage muri rusange biga ku kibazo cy'uko bavuguruye uyu mujyi wa Ruhango, umujyi ugaragaramo ibikorwa remezo bikiri bike.
ariko by'umwariko kuvugura amazu y'abacuruzi basanzwe bacururizamo. Ugeze muri uyu mujyi wa Ruhango usanga amazu y'ubucuruzi abacuruzi bacururizamo atajyanye n'umuvuduko w'iterambere u Rwanda ruriho, aho usanga amayetaje ari muri uyu mujyi ari mbarwa na amayetaje atarenza atatu mu mujyi wa Ruhango. N'inzu zisanzwe z'ubucuruzi ni inzu usanga nazo zitajyanye n'iterambere nk'inzu zo mu tundi turere turanye n'aka karere ka Ruhango, ahubwo ugasanga ibibanza aribyo byinshi muri uyu mujyi kurusha amazu yubatse muri uyu mujyi wa Ruhango. Ndamyuwera Jean Soteri ni umucuruzi ukorera muri aka karere ka Ruhango, avuga ko ngo akurikije ibiganiro bagiranye na njyanama y'umurenge wa Ruhango ndetse na komite nyobozi y'aka karere, ngo yihaye intego y'uko inzu z'ubucuruzi afite muri mujyi wa Ruhango agiye kuzivugura mu gihe cya vuba, ngo maze akaba yarimbisha uyu mujyi wa Ruhango. Asaba abandi bacuruzi bagenzi be kwita ku by'ubuyobozi bubasaba bakazamura akarere kabo mu iterambere muno mu bikorwa remezo muri rusange. Tumaze kuvugana ko ibyangombwa bagomba kwiduha bwangu ndetse ari kubitura tugatangira, ko natwe dukeneye kuba heza dukurikije igihugu turimo uburyo kihuta, natwe turushaka kwihuta nkacyo, natwe tukagira umujyi mwiza kandi Ruhango cyeka rikeye kuko bihereye mu rugo iwacu ndetse no gukomeza nadukikije. Hari abantu babyiza, abantu bagira sigisiyo zitandukanye, turashaka ko tuhakora uwahanyuze mu myaka itanu ishize yaza akayoberwa. Zaba ari inzu ngufi ariko isobanuye ku buryo ishobora gukerereza abahanyura. Buriya avuga ndebe ntigikora, ahubwo gukora ndebe. Icyo tugiye gukora ni ugukora. Nidukora bakabona ukuntu birabagirana, bazaba turashaka kuba byitegereza buriya. Turashaka kubikora vuba byihuse. Ubu tugiye kunegosiya na banki. Igihe itari yabiguha tuba dutangiye ibyo dukora yo kugura ibikoresho. Ibi ni nabyo Mukakarisa Leonire avuga ko iyo ukurikije utundi turere duturanye n'akarere ka Ruhango, gusanga akarere ka Ruhango karasigaye inyuma cyane mu kuzamura ibikorwa remezo bitandukanye, haba amahoteli, amaresitora meza, ariko cyane cyane kutagira ngo n'amazu meza y'ubucuruzi muri aka karere ka Ruhango ngusanga gakiri inyuma cyane. Nawe yihaye intego y'uko ngo inzu z'ubucuruzi afite muri mujyi wa Ruhango agiye kuzivugurura byihuse, akubaka inzu zijyanye n'igihe. Uyemo kubaka igira inama nziza iyo tuvugurura amazu yacu ajyanwa n'igihe tugezemo, kandi mu by'ukuri ibyo bintu birakenewe muri Ruhango, kuko Ruhango urabona ko hasa nk'ahasigaye. Nuko umuntu wese yashakisha uburyo ashoboye nge na yavugurira inzu yo kandi ikajyana n'igihe tugezeho. Rwemayire Pierre Caraveri ni perezida wa njyanama y'umurenge wa Ruhango, avuga ko ngo iki gitekerezo cyo kuvugurura umujyi wa Ruhango ubundi ngo cyazanywe na komite nyobozi y'aka karere, ariko ngo bafatanyije nabo biyemeje gukangura ubukangurambaga mu bacuruzi bakubaka amazu meza ajyanye n'igihe, ariko ngo bagashishikariza n'abafite ibibanza mu mujyi wa Ruhango yuko ngo babyubaka vuba uyu mujyi wa Ruhango ugakataza mu muvuduko w'iterambere. Twasanze hari inzu 37 zigomba kuvugururwa, ibibanza 20 bigomba kubakwa, ndetse n'inzu 11 zagombye gukurwaho kuko zashyira abazituyemo mu kaga. Imbogamizi ni imyumvire, hari n'igihe umuntu yumva harari aho, cyane ko amateka yaro nk'uko nigeze kubivuga, hari icyitwaga umugonzi, hari ahantu habi cyane kuva hasenywa Ruhango ikubakwa, hari igihe abantu bumva ari ibyo ngibyo, ariko mwabonye ko abantu bavuye hano bumva ko ibyo bakoze bidahagije, hari n'ibindi birenze ibyo, nk'uko njya kuba perezida wa Repubulika urabisaba abitubwira ko muri twebwe harimo n'ibirenze ibyo dutekereza. Nukwibuka ko iwawe ni mu Rwanda, ariko by'umwihariko isano ifitanye ubutaka bwo mu Ruhango. Ubwo rero tubasaba n'ukwibuka iwabo, baca umugani mu Kinyarwanda ngo amazi arashyuha ntabwo yibagirwa iwabo wa mbeho. Ubwo rero turabasaba kuza gushora imari iwabo no kuhibuka. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valensi avuga ko ngo ku bufatanye n'abacuruzi bacururiza muri mujyi wa Ruhango biyemeje kuvugurura amazu bacururizamo, ndetse ngo abandi bakubaka amazu ageretse azwi nka etaje. Avuga ko ngo mu gihe cya vuba abashoramari bagiye gushora imari mu karere ka Ruhango, by'umwihariko ku bagiye kuzana kaminuza muri aka karere, ngo bizafasha benshi mu baturage batuye umujyi wa Ruhango gukomeza gutera imbere. Ntabwo ari igikorwa dutangiye uyu munsi, ahubwo hashize amezi agera ku 8 tugitangije, twarandikiye abantu amabaruwa tubamenyesha tuti mwakora ibishushanyo bimeze gutya turabibereka by'amazu by'inyubako, ariko tunabashyiramo urundi ruhande ruvuga ngo uwaba adashoboye gukora igishushanyo
uwe yaduha ibyo ashoboye akatwereka igishushanyo ashoboye noneho tukacyumvikanaho agatangira kugishyira mu bikorwa ubu tugiye kujyana turaborohereza kubaha ibyangombwa turaborohereza kubahuza n'inzego zindi zibaha ibyangombwa nk'abashaka kubaka inyubako nini ahazamo za Rwanda Housing tuzatubavuganira nk'akarere byihute ariko umujyi wacu umaze kuba umujyi w'ubukerarugendo umaze kuba umujyi ugiye gutangiramo kaminuza umujyi ushyushye tuzamukire umujyi wa Ruhango ugaragara k'ibikorwa remezo bikiri bike cyane aho wavuga ko n'amazu y'ubucuruzi akiri make ahubwo ugasanga ibibanza biri muri uyu mujyi wa Ruhango ari byo byinshi kurushaho uyu mujyi wa Ruhango ufite hoteli imwe gusa benshi mu baturage bakifuza ko amahoteli yakubakwa muri uyu mujyi wa Ruhango ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye bikazamurwa muri uyu mujyi wa Ruhango dore ko ngo buri kwezi bakira abantu bagera ku 25,000 by'ababaje gusengera mu mujyi wa Ruhango ahazwi nko kwa Yezu Nyirimpuhwe ariko ugasanga kenshi na kenshi babuzaho kurara ndetse naho gufungurira iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson andi ndi mu mujyi wa Ruhango ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara ya Majyepfo.